mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu agera kure cyane atambuka nk'inyenyeri umutima w'umuntu ujya imbere y'Imana ugakomanga urugi ushaka kureba Imana umutima w'umuntu ujya imbere y'Imana ugakomanga urugi ushaka kureba Imana. Hallelujah. N'amahoro yuzuye twabona muri isi kwa Data niho gusa asendereye amahoro umutima uzatuza n'umucyo uzaba mwinshi niba dukurikiye inzira y'amasengesho umutima uzatuza n'umucyo uzaba mwinshi niba dukurikiye inzira y'amasengesho. Hallelujah. Ndetse n'umwana muto uzi gusenga Imana ntabwo azagira ubwoba azafashwa no gusenga kandi nitwibagirwe yuko tujya hose yuko gusenga kwacu kugera ku Mana Data kandi nitwibagirwe yuko tujya hose yuko gusenga kwacu kugera ku Mana Data kandi nitwibagirwe yuko tujya hose yuko gusenga kwacu kugera ku Mana Data. Hallelujah, hallelujah. Imana ishimwe, reka dusenge Imana twumve ijambo ry'Imana Imana yaduteguriye kuri uyu munsi. Imana yacu, Imana ikomeye cyane, Imana igira neza. Turagushimira ko wongeye kuduha umwanya wo kumva ifunguro ry'umunsi, wo kumva ijambo waduteguriye. Reka weze imitima yacu udutunganye rwose, maze niwamara kutweza wakire neza buri umwe wese ugiye kumva ijambo ryawe. Urakoze kuri kumwe natwe mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu, amen.
haleluya. Bene data nanone tugiye kumva ijambo ry'Imana uyu munsi. Ijambo ry'Imana nk'uko natangiye ndirimba turaribonera muri Daniyeli igice cya 12. Intego y'iri jambo ni intego igira ngo imbaraga z'amasengesho, haleluya. Imbaraga z'amasengesho. Daniyeli yarasenze cyane, Imana iramwumva, haleluya. Amateka ya Daniyeli ageragezwa kugeza ubwo bamujugunya mu rwobo rw'intare, ndatekereza tuyazi, twe abenshi murayazi. Muzi uburyo ki Daniyeli yababaye, ariko aguma ku Mana ye, arasenga mu bihe byari biruhije, arasenga mu gihe bitari byemewe rwose, mu gihe bamurwanyaga, mu gihe bamugambaniraga cyane, ariko Imana yumvishe gusenga kwe, haleluya. Gusenga rero bigira umumaro. N'umuririmbyi yaravuze ngo n'umwana mutoya uzi gusenga Imana ngo ntabwo azagira ubwoba, azafashwa no gusenga. Reka dusome mu izina rya Yesu. Aherako aramubwira ati, witinya Daniyeli, kuko uhereye ku munsi watangiriyeho gushishikarira gusobanukirwa no kwicisha bugufi imbere y'Imana yawe, amagambo yawe yarumviswe kandi niyo anzanye, haleluya, haleluya. Reka tugarukire aho ngaho. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo Daniyeli umunsi yahereyeho gushishikarira gusobanukirwa no kwicisha bugufi imbere y'Imana, amagambo ye yageze ku Uwiteka, haleluya. Imana yacu ijya yumva gusenga, kandi Imana yacu yumva gusenga atari uko twikebaguye cyangwa ngo tumara igihe kinini cyane dusenga, ahubwo umutima twagize, haleluya. Daniyeli yabonye bimurenze, ahangaha afata igihe cyo gusenga, asenga iminsi 21. Byari bimugoye cyane kugira ngo agere aho avuga ngo ngiye kumara iyi minsi yose niyiriza ubusa, ngiye kumara iyi minsi yose ntarya. Yabonaga bigoye pe, ariko kwicisha bugufi kwe kwatumye ijuru rikinguka, kwatumye amasengesho ye ahagurutse Uwiteka Imana, haleluya. Ahangaha rero twikureba imbaraga z'amasengesho. Daniyeli yarasenze, akuramo imikino, akuramo ibintu byo bwiyemezi, aca bugufi. Burya kwicisha bugufi bukingura, nabyo biri mu bintu bituma ijuru rifunguka. Kwicisha bugufi ukagira umutima wihana, ugaca bugufi, ibyo bintu bituma ijuru rifunguka. Bene data rero, icyo wifuriza nuko wajya ufata igihe ugasenga Imana nkuko Daniyeli yasenze, akabohoza ibyari bikomeye kuri we, akavuga ngo Mana reba barimo barangambanira buri munsi, nta mahoro bama, ariko yarasenze, Imana ibana nawe mu rwobo rw'intare, kuko Imana yari yamubwiye ngo umunsi yatangiye gusenga no gushishikara byose Imana yari kumwe nawe kandi yaramwumvisha, haleluya. Nawe rero nshuti yanjye, gerageza ugume mu mwanya, ushishikarire gusenga Imana. Gusenga kwawe kuzagera ku Mana, haleluya. Ngo kandi nitwibagirwe, kuko ahantu hose tujya gusenga kwacu kugera ku Mana Data. Rero reka dusenga Imana kubwira ijambo, ariko nawe nujya ubona uri mu bigeragezo bikomeye, ukabona ibintu byakuyobeye, ntukarebe ku bindi, ntukarege ku ruhande, ujye ufata umwanya wawe usenge. Kandi noneho akarushyo ko iyo wirije ubusa byirukana abadayimoni benshi. Muri Esiteri niho watubwira uburyo ki Esiteri byari bimugoye, yarabuze uko abigenza, ariko ubona yuko Abayuda bagiye gupfa bose bagashira, ariko yafashe umwanya aravuga ngo reka dusenge iminsi 3 twiyiriza ubusa, Uwiteka agira icyo akora. Nyuma y'aya masengesho rero Uwiteka yarabikoze, kandi ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo amasengesho yo gusenga wiyiriza ubusa yirukana abadayimoni benshi. Mwene data, niba hari ubundi buryo ujya usengamo ukabona biranze, hindura uburyo, ufate n'igihe wiyirize, uvuga ngo uyu munsi ngiye kwiyicisha inzara, ngiye kwisonzesha, mfata umwanya nsenga Imana, nyibwire ibingoye, nyibwire ibindushya, Imana izagutabara kuko uzaba wahinduye uburyo bwo gusenga. Reka twisengera Imana, tuyisabe ngo Mana ngwino ubane natwe mu bibazo byacu, mu bigeragezo, mu ntambara zacu, kandi Uwiteka Imana ari hafi yacu, azadutabara, haleluya. Reka dusenga Imana mu izina rya Yesu. Uwiteka Mwami Imana yacu,
Imana ijya yumva gusenga, Imana ishobora byose, Imana ijya ireba mu itangira ry'umuntu, Imana ijya ireba uko umuntu ashishikara mu murimo wayo. Ndagushimiye ko ibyo byose ujya ubirebaho, ntabwo ujya wibagirwa, ujya wumva gusenga kw'abakwambaza. Reka tugusabe kugira ngo rero wumve gusenga kwacu natwe aho turi hirya no hino ku isi, abagutakambira bose ubumve, kandi imitima yacu igiye guca bugufi kugira ngo Kristo ubwo uzabuje kudutabara uzadutabare, kuko watubonye tumeze neza, duhagaze neza mu mwanya. Komeza kutugirira neza, imbaraga z'amasengesho zigora ibidasanzwe muri twebwe, zihindura amateka, zisenye kandi zubake. Gushimiye ko wumvishe gusenga kwacu mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu, amen.